Mana sabiye Ben na chance amafaranga menshi sabiye Ben na chance etage ndetse n'ikimodoka kinini cyiza muri Kigali amen kandi ngiye nsenze Imana nasubiye. Cyane ko ndafashijwe pe Moriax Media tubahaye ikaze twicaye kuri Galaxy Hotel twagiriwe ubuntu twagiriwe umugisha wo kwakira couple ya Ben na Chance abenshi muzi mu ndirimbo zo guhimbaza ndetse no kuramya Imana muraza kujya kuri link yabo hasi muri comment twapininze link yabo kugira ngo ubashe kwinjira muri channel yabo urebe indirimbo yabo nshya ndetse n'izindi zikurikiye tubahaye ikaze Ben na Chance. Murakoze cyane. Reka mvuge ngo ladies first. Chance uraho. Amakuru yawe. Amakuru ni meza. Uri kibaju. Kibaju ubwo ari iki? Mwiza. Kibaju. Kizo imbabazi. Gite imbabazi. Kibasuma nka kuno uzuvuga. Kibasuma. Amakuru yawe Chance. Ikaze kuri Moriax. Karibu Ben. Murakoze cyane. Karibu sana. Umesema tuongee Kiswahili. Asante. Naiza ujabuwa ngu stare. Stare ni ya Kongo. Ni ya Kongo. Na Burundi. Aliko Kiswahili kizuri. Karibu asante. Asante. Yuko uko kwa una chance. Karibu stare. Haina maana. Sio Kiswahili sanifu. Ya. Haina meaning. Yenye meaning ni asante. Asante. Yes. Tulabakire kuri Moriax Media. Rekaduhire kuri Ben. Tumuhi jambo. Nk'umugabo twakiriye ukuriye familia ya Ben na Chance. Abashe kutuganiriza. Turagenda twungurana ibitekerezo. Duhereye ku inyuma gato ku buzima bwanyu muri rusange. Ya murakoze cyane. Reka tubanze tubashimire Moriax. Yes. Kuba mwatugira icyizere mukadutumira. Njyewe nitwa Ben Serugo. Yego. Nyirurugo nyine. Serugo nyirurugo nyine. The family. Yego. Urumva hanyuma nawe yitwa Chance Mbanza. Ni madame. Yes. Ya dufite umugisha rero kuba Imana yaraduhuje kimwe nuko n'abandi bantu benshi badukurikiye nabo nawe niba uri couple udukurikiye nawe ushima Imana nyine ko yaguhuje na mugenzi wawe. Amen. Aha twebwe rero dufite n'undi mugisha Imana yatugiriye neza iduha
n'abana ubu ngubu turi umuryango nyine turi twembi ariko dufite n'abandi bana babiri basigaye mu rugo bo ntibabashije kuza mu kiganiro naho utaha barakuze naho utaha barakuze hanyuma turaba Kristo nyuma yo kuba turi umuryango twizera Imana Nyuma yo kwizera Imana nanone rumva hari itorero tubarizwamo tubarizwa mu itorero rya Four Square Gospel Church Kimironko yego hanyuma tukagirana ministry dukoreramo ya Alarm hari Alarm Ministries ni itsinda ry'abaririmbyi rigizwe n'abaririmbyi batandukanye bava no mu matorero atandukanye yego mugahuriza hamwe mugahimbaza Imana turi itsinda rimwe turahimbaza Imana hanyuma tukagira n'irindi tsinda tubamo none ryo mu rugo murugi wacu nyine n'abadamu abana ntibarakura ngo bari ngo nabo bajemo neza ariko ubwo nyine ni ukuzajya batangira gukura bamenya ubwenge dutangira kubatoza natwe cyane rwose ku buryo no mu busaza bwacu nyine tuzajya twicara tureba gutya tutagifite imbaraga tureba nyine abana barimo babikora nyine uko twabyifuje tunezerwe ngira ngo mu ncamake uwo ni we Ben n'ibyo nkora byinshi naho ngaho biba biri muri Alarme muri Four Square no muri House of Worship muri ministry yacu yo mu rugo bivuga ngo imirimo yawe yose ukora ibyo ukora byose bishingiye kuri ibyo byo guhimbaza bishingiye kuri ibyo kubera ko akazi kanjye nkora n'ubundi nkora mu itorero muri Four Square nkora muri administration y'itorero muri House of Worship ubwo ninjye nyine representant legal yego ndamubwira ngo ninjye representant legal nyine wihagarariye mu buryo bw'amategeko hanyuma we niwe bishop wo muri House of Worship hanyuma mu itorero ho nyine rumva dufite izindi nshingano dufite dukora mu itorero no muri Alarme tukagira izindi dukora urumva ariko akazi kanjye ka buri munsi kaba muri Four Square yes yeah ni byiza chance kwakiriye wenda nawe watubwira umugisha wagiriwe wo kuba warabashije cyangwa se Imana yaraguhaye kubana na Ben ashobora kuguha undi mubana mu rugo ariko utari Ben Imana yaguhitiyemo Ben Amen. Nani ndabanza mbashimire. Mwakoze cyane. Ariko icyo kibazo ni cyiza cyane. Nagira umugisha ukomeye cyane kandi. Murambivuga kenshi. Nagira umugisha ukomeye kuba narabaye mu rugo kwa Ben. Kuko ni umugabo udasanzwe. Umugabo udasanzwe ni umugabo numvise n'Imana yampaye icyo nayisabye. Ni umugabo w'inzozi zanjye. Ni umugabo nasengeye Imana neza cyane nayisabye. Urumva rero meze neza uzi kugira umugabo mutaragira n'akana kamwe kamwe uvuga ati ugira aho uvuga ati kabisa ndicujije mpamvu nashatse uyu mugabo ibiramba amen ariko muranasa abanje wajya mwe ngo turasa nkabihakana ariko rero mise mbibona ko namwe na musa umaze imyaka ingahe turimo turaza dusaza tumaze imyaka irindwi irindwi ni myinshi iyo abantu batindanye barasa ariko ni byiza iyo ugize amahirwe tumaze bituganiza amakuple ariko iyo ugize amahirwe ukabona couple ihuza ikakubwira imbogamizi bagiye barona zo kugira ngo bagere kuri wa mwanya wo guhuza usanga ikintu cyose twamaze kubona ibyo wakora byose ibyo wavuga byose urugo rwubakwa n'Imana Imana yonyine ntihagarara ikavuga ngo uru rugo ngiye kurushyira nk'umugisha ariko natwe tukabishyiramo imbaraga mu kuyisenga no kuyisaba hari uretse kutuganiriza aravuga buti burya imyaka itanu ya mbere iba ari imiguruko iba ari intambara iba ari ukwihangana iba ari ukuvuga uti nagiye mu biki ninjiye mu biki nagiye gushakashaka icyo ati iyo urenze ya myaka itanu bitarapfa ngo biveho byanze bikunze urubaka namwe niko byagenze imyaka ya mbere yabanje kubagora chance bene aradusubiza sasa imyaka njye ntabwo nava imyaka ya mbere arangoye sinzi ariko ni ubuntu bw'imana yego kuko uyu mugabo ubona duhuza mu bintu byinshi duhuza mu bintu urabona nta bantu babana nubwo atari umugabo n'umugabo abana bose n'abavukanye ntabwo bahura utuntu mupfa bisanzwe ku makuple ni ibintu bisanzwe kubona bose babana ariko bya bintu uvuga ati kabisa bino bintu birangoye kino kintu kirananiye duhuje mu bintu byose ubona ufata gitari tukagenda yavuga igitekerezo ntakumva si icyo kamfata ibyo si byo cyangwa nakamfata ibi nibyo tukagira nk'uko twumvikana iyo habayeho akantu kadasanzwe katari keza turicara turavuga tuti kano kabaye turakora iki umwe arahebera undi cyangwa dusabana imbabazi ni uko bigenda ariko ntabwo nabaye imyaka itanu ngo yarangwe ku buryo navuga ati nari mfite uburyo
senganze pusa gusubirayo nsenganze kugomanya ijana kwije nawe ari mu rugo nari mu rugo abantu era basore kugira ngo binjire mu rugo bashake niba benshi bahura n'imbogamizi buryo umukobwa ajyamo yiteguye avuga ati mvuye iwacu ngiye mu rugo rwa runaka mu wundi muryango ngiye gushaka ariko hari igihe umusore ashaka rwose akamara imyaka yindi ya mbere cyumba cy'uri umuseribateri cy'uri umusore akumva ko ibigare biracyari bya bindi abagendana nabo baracyari babandi ibitekerezo umugore yamubwira iki utangiye kuntegeka sibimenyereye beni w'umusore yagowe nabwo beni w'umugabo yagowe ate no gukomeza kuba beni w'umusore Ndabaza keza cyane urabona njyewe uburyo mbyumva cyangwa se uburyo njyewe byambayeho mu by'ukuri nanjye sinavuga ngo naragowe gutangira kuba umugabo nari mfite mind y'abasore kubera ko njye nashatse ndi mukuru uzi icyo ushaka nashatse ndi mukuru buriya mu bantu tuvukana bose ni njye washatse mfite imyaka myinshi kandi nubwo nanjye mvaho nashatse ndi mukuru mugiye kubireba ntabwo bavuga ko nashatse ndi mukuru mu by'ukuri ariko nyine mu muco w'iwacu nashatse ndi mukuru muri make nzi icyo ngiyemo nzi ko ngiye kubaka sinashatse nyine nsa n'umuntu uhubutse wenda ngo mvuge ngo ngiye gushaka kubera se ko abandi bari mu kigero kimwe barimo gushaka oya nashatse maze guca akenge nzi nyine ngo ngiye kwinjira mu rugo niyo mpamvu mu by'ukuri sinigeze nanjye ngorwa n'iyo transisiyo yo kuva mu busore ngo ninjire mu kuba umugabo mu rugo bizigeze bingora ahubwo wenda icyatugoye ni experience nyine yo kubana n'undi muntu utari usanzwe nyine mubana n'umugore birumvikana umuntu yakuri iwabo afite ibitekerezo bye nanjye mfite ibyanjye kenshi nicyo kigorana ikindi kandi ni igitsina gore uri igitsina gabo ibintu birahabanye ngira ngo namwe murabizi ukuntu biba bihabanye umugore atekereza agenda atya umugabo agatekereza agenda atya kugira ngo azahurire hano ahubwo njyewe buri gihe nawe uranibaza imana ni ukubera iki yashimye ko umugore agomba kubana n'umugabo kubera iki itashatse uburyo umugabo yabana n'umugabo cyangwa umugore akabana n'undi mugore kuko barahuza byoroshye buriya wowe wicaranye na kibasumba mukaganira gutya uhita muzura ibintu byose bikumvikana ibintu bye ariko ngiye kugira ngo tuzahuze mindset ziratandukanye rero aho ngaho niho habanza kugora ariko kuri twe sinavuga ko hatugoye cyane mu by'ukuri ntabwo navuga ko hatugoye kubera ko ibintu byinshi twakoraga kuva tukiba tutaranabana hari ibintu twakoranaga urumva tumaze no kubana twabanye tuzi ibintu tuzakora ubwo rero tumaze kubana twahise dutangira gushaka uburyo twinjira muri ibyo bintu twatekerezaga tugomba gukora kandi koko dutangira kubyinjiramo gahoro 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 bigenda nyine bikura byaguka gutyo tugenda tubona nyine ako ka experience ntabwo byatugoye cyane biranejeje cyane mbere yuko tujya ku kindi kibazo reka tube twongere twintateninga abadukurikiye twiririmbire buriya njye nawe nyine umuntu ufite gitari ndaryoherwa kuko ndizihirwa cyane reka dutarame urukundo rw'imana baduhinduye abana ntabwo tubishidikanyaho niko turi badukuye mu rupfu ruduha ubugingo ntabwo tuzasubira inyuma ngo tubyibagirwe cyubahiro gukomera nibyo umwana w'intama wacunguriye imana abantu abo mu miryango yose n'indimi zose hozana yesu niwe mwami Wow, kuri YouTube channel bitwa Ben na Chance twabyitwa. Yego.
na chance ugiye ukajya kuri YouTube ubasha kubona channel yabo gakora subscribe ubundi ukareba n'indirimbo zabo ibintu bikagenda neza gahunda niko zimeze bajya bavuga ngo abantu iyo aho bahuriye nicyo cyubaka urugo sindi niba harahurira mu rusengero harahurira mu kabari harahurira amashuri arabahurira mu kazi aho bakora ugasanga ngo harambiye ngo urugo rwubakwa ngo naho mwahuri tagira ngo numve niba koko ari byo namwe kuri couple yanyu ariko mu bitekerezo oya njye simbyemera kuko arabo nzi bahuriye mu rusengero ko batandukanye abantu benshi bazi ko bahuriye ngo mu kabari mu itorero badatana niko abantu niko nizo mindset z'abantu n'abantu mu itorero mindset z'abantu bazi ko abahuriye mu itorero mu gusenga ngo badatana baratana oya baratana cyane kuko nabahuriye mu kabari batana cyangwa bakabana cyangwa bakabana ibyo ni ibintu rwose njye munagira kuri urugo rwubakwa hari umuntu wigeze kujya kunga abantu nyine ashyiramo icyo kintu nayo nari impara ariko ndamukosora yavuga ati ubundi se umugore mwahuriye mu kabari wari uzi ko uzamukuramo iki numva avuze ijambo ribi noneho ndamugarura mpita mpakura iyo content nyine ukumva ko umuntu akishyiramo koko kanaka yamusanze aha ntabwo urugo ruzakomera oya erega hari n'ikindi rero twebwe tudakunda gutekerezaho kuba umuntu njye sinzi ukuntu wenda mbitekereza kuba umuntu ashobora kuba mu kabari biraterwa wenda n'imico ye agira nyuma yo kujya no mu kabare kuko twese n'ubungubu tujya twicara mu tubare tuganira uzi ibyo ari byo wenda ashaka kuvuga wenda mwiga mushobora abantu bashobora guhuzwa n'itorero kubera ko bahura kenshi bagiye gusenga bose baririmbiramo ugasanga bahahuriye umwe abengutse undi barakundanye barabanye ariko ushobora kujya mu kabari uhasanze wenda umuntu ariho akora ari umuseriveri bitewe n'ubwo buzima ugahita wimajina ngo umuntu ukora mu kabari ubundi byagenda bite ubundi wenda ukahasanga wowe ujya kunywa nawe ajaje kunywa ukahamubona kenshi ugasanga nyine nibyo bagenda guhuza ya mico wari ukidusobanurira nanjye nari nkunganiyeho gato nibyo rero mvuga umuntu ashobora kuba ari mu kabare ariko ku bijyanye n'imico ku bijyanye n'umutima wo kubaka ku bijyanye n'indangagaciro ari umuntu muzima ariko ari mu kabari reka rero nkwerekane akandi karorero ugane w'abarundi twebwe akenshi iyo tuvuze akabare duhita twumva inzoga negativity ubusinzi tukumva nyine ibintu byose bibi ariko noneho reba no ku rundi ruhande inzoga twanga n'abazinywa tukavuga ngo ni abapagani ngo ni abakina abakibi tukabaciraho iteka izo nzoga zengerwa hehe zikorerwa he sibyo ahantu reka ndeke kuvuga izina ry'amakampani tuzi yenga inzoga hano mu gihugu reka ndeke kuvuga ariko muri ayo makampani abantu bakorayo nta muntu batinya n'abantu bamanajinga ayo makampani nta muntu batinya kandi aribo bazenga ari nabo bazikora ari bazigeza ku bantu umuntu ni manager w'ikigo runaka wa kampani runaka yenga inzoga ariko ni umukristo kandi aremewe nta kibazo akora buri mirimo yose rero mu kabare ntiyabamwo ikibi gusa kimwe nuko no mu rusengero hatabamwo icyiza gusa egorata abantu tujya mu byukuri tujya tuvugisha ukuri mu rusengero ntihaba mwikiza gusa abantu bibesha ko umuntu wese uri mu rusengero ari muzima kubera kugira ngo ahari ni umwambaro aba asa n'uwambaye ni nko kwitwikira uruhu rw'intama kwa kundi bivuga sibyo imbere warashize uri impyisi mu rusengero rero habamo abanyabyaha babi ndetse habamo abagome bo mu rwego rwose urugero iyo muri mu rusengero njyewe ntambabaza kenshi mukamura mu rusengero ukumva pasita ataza amatangazo ngo buri muntu yegereza isakoshi ye yego ngo telefone yawe ushyire hafi yawe ngo nujya guhumiriza usenga nujya guhumiriza ngo ntuhumirize uhumirize ukanuye ureba ibaze umuntu uri iruhande rwawe ntumwizere harimo abajura ariko mwese muramye gutya imana wavuga ati kabisa abantu banasore kujya mu ijoro ariko hari abantu baje kwiba bavuga ngo ukuntu ugera ahantu ukitwira ku ruhu rwaho utari ko umutima wawe umeze nubwo ngo urusengero ruba umutima muntu kandi noneho wenda nongeye nkamwunganira noneho nk'umusore rero aje arimo arambagiza sibyo akareba akasanga umuntu mu rusengero
kugira ngo turimo turasobanura nka ka kantu mwarimu yavuze ko kuvuga ngo aho umuntu asanze aho abantu bahuriye ni ku rugo rwubaka urumva ushobora gusanga rero umuntu ari muri ya kategori y'abajura bo mu rusengero urumva ukamurambagiza ukavuga ngo umuntu namubonye mu rusengero ebantu urugo ruzakomera bizanye warambagije ujura wo mu rusengero waje kwiba wasize umukobwa muzima w'umunyamutima muzima ubifitiye akazi ahantu mu kabare runaka wakaba yakubakira n'urugo neza rero muri make connection abantu bagiriye connection mindset twemera ko twebwe nje simbyemera ko ari ku rugo rugomba kubakira yanjye nemera ko urugo rwubakwa n'Imana ariko nanone harimo nanone eforo no gushyiramo imbaraga za banyiri bwite banyiri twebwe dukeneye kurwubaka gusenga no gusaba kuko hari umuntu wajya kumbwira ngo rega ngo wowe ugiye gusaba Imana tuvuge umugabo aho guta Imana mu mugabo Imana iramuzana ko nyine abagabo bose barahari ahubwo ntudefinisa ngo uvuge ubushaka kandi nukuri Imana nadefinisha kandi ikintu cyantangaje Imana iyo ubwiye Imana irumva irumvira korera naharira twumva nabwiye Imana mugabo bimwe ndabisiga kandi ibyo wasize ibyo nasize ntabyo yampaye bene wumvise mbikeneye naravuze kandi nari muto cyane nari muto ariko ndavuga Imana kuko nibwo nagiye mu byo kuririmba ubona agasitori ngihugu gatoya najya mu byo kuririmba ndavuga Imana se nindirimba gutya hanyuma Imana ikaza mu mugabo utabikunda bizabishize mutambwe nti oke Mana nkeneye umugabo umuririmbyi ko kambere uragasaba maze ati umutima uhita umbwira umuririmbyi n'ubuzi mujya muririmba mwembi se muzacurangirwa nanda navuga aho mama Mana oya ndashaka umugabo mucuranze ririmba nacuranga none se naririmba agacuranga undi muzazikura Mana uzaba umugabo wandika yarayisabye kwera uzaba umugabo wandika ariko umutima utumbwira nawe urimo unagerageza Imana umugabo wandika agacuranga akaribwa uzamukurahe uzamukurahe n'umubona ariko uramufite uramufite ariko uzamu gusa ibyifuzo byanjye urabibona nkeneye umugabo wandika nkana umugabo urimo nkana umugabo ucuranga sinzi neza mvuga Mana uzampa umugabo ufite amayetaje nk'atanu uzampa umugabo w'umukire wibogari ureshya kuriya iyo musaba Imana ari kubivuga ariko sinabivuze wowe wasabye ubwo nyine abaye kumva ijisho nayo atari bogari atari bogari isazi niyo nakundaga washakaga isazi atangiye kuguponderamo hagati marankubitira mugabo ndongorwa sija ndongorwa n'umuntu udafite n'igice na kimwe kuri konti ako byari byose abifite niko ari byo wari wasubiye ese uburyo usaba Imana umugabo ucuranga uririmba wandika ufite n'amafaranga yego itiyago ako ndavuga sinari nayibuka ubasi urabona numva gasengeye ubuzima bwanjye kuri mbara gucuranga irangirira mu nzara idafite n'atanu ariko numva Imana yavuze ati ayo muzagira yose izayabaha muri kumwe aravuga ngo ndi rusengero biba biraza izabihora ariko tugitangira gutya rwose wabonaga bya bindi byose narabisabye Imana yabimpaye ari byo itampaye kandi nari nkeneye none tutangira kubisabira aho ngaho mbona hano uvuga ngo mugiye kurimba hano wenda mukatega moto mukagira ivumbi urabizi wowe urabizi tugenda utwoje utwo tubiri uri bwihanagurira akavumbi ko bana byasaba kubyisha kushi nini uzo gushema inkweto wajyanye hano uvuga ati gasokoshe kandi agasokoshe ni keza ndagakuza ariko se utekereza ni nkagura nzajyana inkweto nabwo ngo tumenye envelope se yari niyo kuri envelope ni sakoshe ku ruhande ntibishoboka batuka kubita amahanga utwara ikivarizi ngo ucemo inkweto nimwe ariko wabonye yuko Imana ni iguhaye iraguha pe iraguha pe iguha n'imbaraga bya bindi impa sinegeza nabyo sinabyivovote navuga nti Imana ashakaga numvaga nubwo yajya agira
ariko yanditse umwana acuranga amahoro twacuranganye cyaka mburaye n'amahoro uranga shanje rero igende cyose cyangwa se yifukira bise mu baze n'igifukira imagine igende ko ibintu gahoro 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 nyamuke nk'amwana n'umuguri tugira amafaranga menshi kandi ubugo bibute birimo biraza bihere kuri yandi makera afite yagiye yongera amen amen nukuri kandi imana izabahe menshi mana sabiye ben na chance amafaranga menshi sabiye ben na chance etage ndetse n'ikimodoka kinini cyiza muri iki gihe amen kandi ngiye nsenze imana iransubize natwe turize amen kuko tumeze ubu ngubu pe ugose ubona rwose imana ari kugenda itugereje akavuga iyo mvuga kera rwose nimujya gusaba inshuti zanjye udusaba imana yajya musaba ibintu byose ubishyira ku murongo ibyo uzakenera byose mu buzima ubishyire ku murongo uwo muntu yarambwiye ngo imana ifite ibintu byose ntukabije usaba gace yisabe usaba umugabo yajyamo agatangira gukubita agatangira kugira abcd byose bigapfa wowe wasabye imana mana mpumugabo iramuguhaye nyine wendi mukuyarama wa kane wanyabugogo ariko se ururimi ruvuga ngo mana mpumugabo rwari runane kuvuga ngo mpumugabo mwiza uzampa amahoro uzankunda ufite amafaranga uzandutisha abandi uzampa agaciro uzanyubaha utuzabyara abana beza byose rero iyi ngingo twagira ngo tuyivugeho kugira ngo twige gusaba twige uburyo bwo kubwira imana icyo dushaka twinjire kuri kariyeri yanjye tumaze kuganira ku muryango ku rugo ariko kariyeri nayo irakenewe wowe wari umuhanzi wisaba umugabo w'umuhanzi ubuhanzi wabwinjiye mu nte ubuhanzi cyangwa kuririmba kuramya guhimbaza ntabwo uri umuhanzi uri umuramyi noneho ukuntu abyinjiyemo ubundi ntabi narinzi nari umuntu utagira impano namba hari umuntu uzi utazi kuririmba wahamba ngiye iwe kabendera niba nawe wagira tukabyina kubika gakeya nari wa muntu uri hasi hasi y'abantu bose uzi nawe wa muntu uzi utazi kuririmba nari munsi ariko abavandimwe banjye barindwi bose baririmba bose hatabuze n'umwe bose bafite impano kuririmba no gucuranga barimo mu rusengero kandi mu rusengero cyo gabaga muri korali twagira robots sinzi kuri robots ndayizi naranayikundaga cyane babaga muri robots ari abavandimwe banjye batandatu undi we ari munsi yanjye mutoya icyo gihe baririmba bose bafite impano ari babandi bafite bahagarariye imbere bahagarariye muri robot umusaza mugeni wacuranga twitwa mima niwe wacuranga n'ubundi ducanga muri alarme undi twaga mico nawe wacuranga solo yego sinzi wenda waba umuzi wenda niwe ukunda kujya mu bintu byinshi cyane wenda uzwi cyane n'undi muntu uje yacuranga baze abakobwa bose baririmba andi utabizi njyenyine ubwo iyo bajya kuririmba bagusigaga he njye nari nkiri muto ntajya muri robot nari nkiri muto cyane ariko twagera mu rugo baririmba bakumva njye ntibivamo kabisa ni wa muntu ufite ikijwi utazi iyo kiba simenya na note ngo note bari muri iyi note ndacuranga ndaririmbira bakashyiramo na murumuna wanjye murumuna kanjye akandusha none birambabaza mu mutima birababaje nkagera nkavuga mana cyangwa mvukana na bo mvuka nkabwira mama hari ahantu waguye bimeze bite mama akaba ati ni uko bibaho gusa nyine nandi mu wa mbere kuri segondeje ugenda karanyishe nigira inama kujya gusenga njya ahantu mu cyumba cy'amasengesho Nyamirambo nari muto pe mwambere segonderi wari muto cumi n'ingahe segonderi nabwo alarme yari ikize minota kuvuga twabayemo yari ikiza njya gusengerayo mara iminsi itatu ntajya ntanywa uri kubwira imana ibyawe ibintu bibiri nkunda kuririmba ibintu ni bibiri ubimbe cyangwa nta wundi murimo mu rusengero mbona nzakora ndashaka kuririmba ndabikunze nuta bazavangura umukobwa umwe wa Jerome umupagano bawe ariko sinzajya ngo njye gukora porotokole nimba ishoboye ndashaka kuririmbira nkahimbaza mara turajoro nshyira imana ngo numve n'ijwi se ntabwo yajya inkorera turazurikiza nagenda ataha ndaguha ikimenyetso kuko uwo munsi ari repetisiyo ndaguha ikimenyetso ntigera muri repetisiyo kuko nararimbaga bagaseka ahandi uririmba n'umuntu umwe ukwegereye kandi najya hejuru rinini basi bagatatu ukaba bagaseka kuba kuririmba nabi ngo ugabanye ijwi wowe uri muri ayo by'abandi muri ayo by'abandi nkumva mfite agahungu kandi abantu batazi kuririmba bavugira hejuru ku barasakuza ararimba aho umuntu ufite ekuteri hamwe ndavuga nagiye muri ekuteri imana niba wansubije kuko ntabwo neza numva ijwi ry'imana ngo ati ndagushubije taha cyangwa se gushubije imvu zarambaye nyinshi n'iminsi nihaye irashira ndavuga ntayo
abantu babana mu rugo kugira ngo mwumvikane kuri gahunda za ministry abarimo afereza urugo abarimo afereza urugo ni kimwe cyo cyose imishinga abantu babiri babana birago yo turi gukora clip yo abari ntamba yo tugiye gukora amashusho buri gihe niwe na zirandirimbo zacu abantu mujya mureba dukora za amashusho tuba twashwanye tubanza tugashwana yanyice gahunda akanyicira gahunda akagenda mu gitondo akaguruka mu gitondo unzanire aramagaye ndane ko tiza nshati ndane pana zana ibintu byose by'imbere sengere ibintu byose mbere inkweto amazo gese byose bizana uranye ufite nibyanje ubwo ufite nka pen nk'eshatu muri clip urabizi ni pen nk'eshatu ishati ya yindi iri mu murongo ya yindi ya pink ya yindi ubururu bitere uzabiteye n'inkweto eshatu we abagiye we abagiye nka ben na gitari na gitari Wenda ngiye kureba ikira seko nkiye Sound nayo irashoboka ntacyo bagiye kureba nyamara biba bihari ahubwo nkagenda mbere ngiye kubitegura nkambira none ngiyewe nsize ibintu byanjye gutya muraza kubinzanira ubisize urugo nyine ngusize mu rugo
Sivyo se? Nase sha. Abigusira jivuze yabisinze kavuga ati hari bagaje rahantu unarurira. Nta nubwo ababizi. Ndebera nshati. Ari kurera tubigishukura mu muco wacu. Ntabwo nje najya gutera imyenda rwose. Nibyo nibyo. Ntabwo najya gutera imyenda umugore hari. Hari nabandi bantu ndera mu rugo. Abo bose bagomba. Ubarata. Icyo yanze uko mubeshye. Ndahekana. Kandi ndi mu rugo. Mbese zose umwe abanyura unyura aho ndakanyura. Kwa bona Imana koko ejo nibwo Pastor Julien yavuze ngo umurimo wa Kristo wakoze ngo bakorana umwete yari yatwimye urubyaro ko iduhaye iduhera rimwe mwamaze imyaka ingahe nta mwana itatu nayo iravunye twarabyaye bwa mbere umwana aragenda ajya tumara imyaka itatu pole sana hanyuma rero ibaduhaye baduhera rimwe ku buryo niba ko natwise umwe wa kabiri wa mbere afite amezi atandatu ndahekana rimwe rero umwe barahunda barahangana ugatumba telefone hamugeze watu ibintu ndio question bayishuye sibyo ntacyo ugiye kure kandi ndamuzi kuko kuno muzi fata ibintu byawe ubishyira mu modoka ugite ese niko ufite imodoka wajye ubishyiramo oya umugore aze byikoreye igihe byatubayeho ndanibuka ndatanga urugero kandi murata mwumva ko harimo abeshi ehe ndamutuka twari dufite ndabyibuka imodoka twari dufite icyo gihe ikindi kandi ndabyibuka neza umunsi byabaye urugero ngiye gutanga rumwe ni igihe twakoreye ahantu ariko ubyibuke nagiye bansabye kugira ngo tuhakorere bansaba kubashyira ibaruwa kare nkajya gushaka umuntu iyo baruwa ngomba kuyiha kugira ngo byemere ndagenda ndazinduka kare ngezeho nanabyibuke wansigiye umwenda muri dry cleaner ndacyagufitiye akantu k'akazika ndacyamufitiye akantu k'akazika hari ikindi kintu nanjye nzamukora twagiye gushuta aka kazika urava kuri mauri ukarangi ndamubwira unyure kuri dry cleaner arayizi uzanire umwenda wangiriyo nanjye nagiye kudiringa ibyo ngibyo urumva hanyuma tugiye gutangira kutazigamira iminota make ngo dutangire ngiye kwambara ndebye imyenda yazanye nsanga yazanyiye urumva uretse yavuga ishukuri yaba yari irimo ntiyari irimo hari hasigaye wa dry cleaner naje nikoreye ibintu buriya ujya ngo ndihe umuhina noneho ansigira umwenda ndangije ko muri abana beza ko ndangije ndamubwira nti noneho ngiye kuzana umwenda ngiye rero uwagahita avugana nuko ari ngiye ngo wishe gahunda nkubwira ko nazimbutse nje kudiringa ibintu yewe mwabantu mujye murebe indirimbo zacu vendredi kutabikora umunsi uri uwa mbere umunsi wa mbere n'umunsi ubanza ugatuma amashutingi bakaba kamera baracanye I'm going to go to the house. Witwara neza wigengesere nk'amagi uburyo atabona akantu kameze gusa ku ishati nikajyaho byabaye uri hehe ari utakiyambaye tugiye gukora indirimbo ariko yarangiza byose Imana ikabisiga amavuta igasohoka ita neza ugasohoka museka ntabwo ari wamujije buri mutima ngo we ngo uturakarane oya ni ibintu bisanzwe bibaho njyewe yambwira ati iyi poroje nayishyemo nayiteguye rakara mukanya uraseka kuko ntabwo ufite gahunda iyi ni poroje yanjye nize ndayiga ubwo rero kumvangira ngo warakaye n'akazi kawe vuba vuba hashira akajya kubona ntibirashira ngo nkubwire akantu useke hari agakuru ndi kubwiraho nanyuze ntibirekera umbwire ubwo rero nawe poroje yanyu narayize murayimenya Imana iyifiga amavuta nibyo byiza ariko nashaka ko bava ahangaha aka kazi atwemere ko kashize kandi yavuze ko azakwishyura akantu umusubiye muri shuti arakara azakwishyura nawe agahita akubwira ahenda kwishyuye ndagira ngo musabire ngewe imbabazi nk'umubyeyi mugenzi we ntuzakamwishyure ahubwo biva habishize birangiye hari ukuntu ajya afata ibi mekapu n'ibiki akarunda nko mu modoka uzabishihe hari umunsi umwe nzamucunga yamaze kubishyira nko mu modoka ubikuremo nyuri inyuma ngende mbifate mbiterure mbisubize mu nugerayo nagerayo
No, nkabikunda cyane komeza kuba ndaho hafi yabo gutyo bacuranga noneho biza kugira igihe nyine nanjye numva ntangiye kujya mbyinjiramo ngatangira gufata kuri gitari ikintu bafata gutyo nkabireberaho ariko ntabwo byabari ibintu bisobanutse n'ubwo umwana ubikunze gusa ariko utaragira amahirwe yo kubyiga noneho nza kuva icyo gihe nyine muri Sunday school tuva mu yujuye ni muri Kongere nari umwana muri Kongo kuko niho navukiye hanyuma biza kugera igihe tuva muri Kongo tuzi Bujumbura Bujumbura rero niho navuga natangiriye neza kuko nari maze kugira imyaka nka 10 n'ingahe gutyo n'itanu n'itandatu maze ku mwana w'umusore muto niho navuga natangiriye nanone mpura n'abandi bana twabanye mu murimo turirimba dushyira imbaraga hamwe dutangira umurimo rero wo kwandika indirimbo nawe twabitangiriye urebye Kwa andika se no gucuranga no kuririmba byose bya bindi chance yasaje kabisabira rimwe waje wari ufite impano yo kwandika no kuvuga icyo gihe ntago nari nzi ko mu byukuri mfite impano yo kwandika ariko icyo gihe nari ntangiye gucuranga kuri keyboard ariko nyine biraho bitari ahandi umuntu adodanga gufite nyine nk'umwana ngira ngo none ariko nyine ibujumbura ndaho ibujumbura niho twatangiye nyine kugenda kwa kuno nyine ikintu umuntu ahoramo ugenda wiyungura ubumenyi ukagenda ukimenyera mu bikora cyane noneho rero tugenda twiyongera ubumenyi ho gake gake gutyo noneho tugeze aho ngaho rero kubera twari mu itsinda ry'abaririmbyi ikorera mu rusengero rwa Methodiste ahitwa mu Ngagara dutangira kubona ubukene bw'indirimbo abase ko turi abaririmbyi ariko tujya tubura indirimbo turirimba tukajya kwiga indirimbo z'abandi n'ibikene bikene bike mwarase tugashyiraho itsinda nyine tukajya duhura rimwe mu cyumweru tukandika indirimbo hanyuma tugashaka na melody yes tutangira kubikora gutyo hari abasore n'umusore umwe nibuka twabanaga yari afite impano yo kwandika yagasoma bibiliya akandika amagambo akayatuzanira none natwe muri rya tsinda rero tukicara tugatangira tugashakisha melody turi hamwe bigenda bikura rero impano igenda ikura kandi mu byukuri abantu twabanaga icyo gihe bose muri iryo tsinda navuga ko ubu ngubu bafite impano zo kwandika nyine bajya bandika indirimbo neza kandi nuko rero bigenda bizamuka uko nyine birimo bizamuka n'ubumenyi bwo gucuranga nabwo bukazamukaho gake gake uburyo byose mbita bitwarira rimwe wow Imana iguha umugisha ibi ari guteguriye chance muzamusange n'iryo rimwe atangiye gushyira hanze indirimbo zanyu muri babiri nka Ben na Chance buri iriya ndirimbo yacu ya mbere twayishyize hanze ryari indirimbo yacu ivuga ngo Erega mani tunetereza Ibyigiciro cinshi Inzira zanjye ni wowe uzimenya Haza kwifuza kwanjye Ya iyo ndirimbo twayishyize hanze ari video lyrics ntabwo ari video yari ikoze twayikorewe na producer Nicola ngira ngo sinzi niba byibuka niyo ya mbere rega twashyize hanze icyubahiro ntabwo ari ya mbere icyubahiro gukora ibiki byo byose iyo ngiye izo ni za nyuma y'iriya ndirimbo ndatekereza ko ari nka 2010 gatanu cyangwa na gatandatu simbyibuka neza imyaka yose yabirimo iri muri itanu irakaba kabitanu ni imyaka myinshi byanze bikunze mufite proje cyangwa se imishinga mwamuteganya ku bikorwa byanyu byo kuririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza wenda mwazitubwiraho n'iziri imbere mwategurira abakunzi banyu badukurikiye murakoze cyane wenda mbivuze mu buryo bw'impine niba ari bw'impine mutanuke ikintu cya mbere ni uko mu by'ukuri dufite impano twagize n'umugisha wo kubimenya ko tuzifite nibyo rwose atari kwa kubimenya gutuma umuntu yizamura yishyira hejuru yirata
ariko kubimenya by'umugisha imana yaduhishuriye neza ko hari ibintu yadushizemo ibyo rero tumaze kubimenya twabimenye nyine binyuze mu byo dukora tukabona feedbacks z'abantu abantu bakatubwira ati indirimbo yanyu irimo irakora umurimo muri nje burya mbasabiye umugisha hakaba n'abaduhana amaturo ziranyubaka ukabona umuntu rwose aguhaye ituro ati indirimbo zawe zirimo zanyu ziranyubaka ibintu nk'ibyo bitwereka neza ko hari ikintu kiturimo yego imana yadushizemo icyo ni cya mbere twaragisobanukiwe nyuma yo kugisobanukirwa rero twafashe ingamba z'uko tutazigera dutuza tutazigera tubireka tuzabikora uko dushoboye tuzandika indirimbo tujye muri studio tuzikore uko dushoboye zijye zisohoka zijye hanze mbere twajyaga tuzikora tukazijyana ku maradiyo ku mateleviziyo hano noneho nyuma bitewe n'ibihe nanone uko ibihe bijya bigenda ubu ngubu ibihe bigenda bihinduka indirimbo turacyazi twara ku maradiyo tukazikora ku mateleviziyo ariko kandi tukazishyira no ku yandi ma platforms nibyo ama social media platforms yacu tukashyira kuri YouTube kuri Facebook kuri za Instagram tukagenda dushyiraho utuntu gutyo kugira ngo ibintu ibyo dufite tubashe kubigeza ku bantu kuko nibo ba beneficiaire reka mvuge gutyo nibo ba beneficiaire ba mbere natwe tukaba ba kabiri ya rero gahunda dufite rero nizi hari ni gahunda yo gukora indirimbo muri studio n'ubu hari indirimbo dufite muri studio nshasha nyinshi zishobora kuba ziri nk'indirimbo nk'eshanu cyangwa esheshatu zikoze ziri muri studio zirimo gukorwa zitari zarangira zirimo gukorwa ubwo niturangiza kuzikora tuzahita dutangira gahunda yo kuzikorera amashusho aha iyo ni proje imwe dufite turimo turategura indi proje yo gukora live recording live recording mu kwezi kwa kabiri niko turimo kubitegura ubu nayo turimo turayitegura n'indirimbo zayo twatangiye kuzitegura nibyo iyo ni indi proje dufite hajya hari indi proje dufite umwunganire neza izo proje zombi nizo dufite urumva turimo turakora indirimbo live recording izajya ica he live recording nayo tuzarecordinga nyine ibintu biri live kuko tuzatumiramo n'abantu birumvikana nituba mezire zo kwirinda covid zidufavoringa muri icyo gihe kuko ubu ngubu urabona nta bitaramo byemewe ariko twarimo tubitegura ayo n'amabwiriza mashyashya atari yazi ariko nitugera mu kwa kabiri wenda hari icyahindutse tukaba tubasha gukora ibisabwa kugira ngo twemererwe gukora igitaramo wenda gihuza abantu wenda nk'ijana ku rugero ibyo tuzabikora ariko kandi nituba tutari twagera ku rwego rwiza rwo gukora ibitaramo hano nanone birumvikana bishobora kuzahinduka ariko mushaka gukora ibintu abantu benshi bakoze n'icya gihe cya guma mu rugo cyangwa se igihe amabwiriza yari akaze byo gukora igitaramo cyanyu endere mugashyira ku ma platform nabyo birashoboka I live recording ako kanona nagasize ariko turagafite muri proje hari ubu ngubu twarimo twubaka akantu kameze nk'aga studio kacu ko mu rugo noneho ako gasi amafaranga imana yarayazanye amafaranga yaraje amen amafaranga yaraje gusa amafaranga utasabye menya ari Ben wayisabiye amafaranga ngenda nayakunda urumva yega nawe utayakunda ngenda nayakunda amafaranga kubera ko amafaranga rwose amafaranga ntacyo ntabwo ukina unanirwa gukora ufite amafaranga rwose nk'ubu nakwifuza gukorera igitaramo se muri Marriott ntabuzwa n'iki mfite amafaranga ntibishoboka nakwifuza kugikorera he nakwifuza kolabo n'umuhanzi wuhe nkayibura mfite amafaranga ntabwo bibaho amafaranga rero ni password ya buri kimwe cyose umuntu ajya muyakunda kandi nyuma yo kuyakunda ntituyibe tuyashakire tuyakorere yaje kuboneka mwubaka agasitidiyo amafaranga yaje kuboneka nyine ni gahoro twagiye tukubaka gahoro nkagura agakoresho kamwe uyu munsi arabizi rimwe na rimwe tukigomwa amafaranga twagakoresheje nk'ikindi kintu nkambwira ni wambabare nkagura aka kantu sibyo nkamubwira ati wambabare ko nabonye imashini ihagaze wenda 170,000 urumva si imashini iri ku rwego rwo hejuru ariko nibura ni iy'ibanze yadufasha yego akemera niba ari 170,000 twari dufite tugiye gukoresha nk'ikintu akemera nyine akaba ngo reka twigwe mu iki kiboneke ngenda ngo urudukoresha gutyo ubu ngubu rero maze kugera ahantu nshobora kwicara noneho tugakora agataramo kacu tukakarekodinga turi twembi horoheje tukagashyira hariya kuri ariya maplatifomu imana ishimwe cyane tuyiha icyubahiro ibyo nabyo rero biri muri poroje ko turashaka kubyubaka bive kuri ako gasitidiyo
gaciriritse reka nkita gutyo bizatugeze kuri studio yacu nyine nziza ngari aho tuzaje dukora ibintu byacu tukabyikorera tukabikora neza kandi Imana izabishyira mu mugisha rwose ya reka abakunzi banyu nka Ben na Chance bategereza ibikorwa byanyu bitandukanye byinshi kandi byiza kuri Morioux Media ndetse no kuri channel zanyu nkuko babikurikiye kuri channel zanyu na platform ariko ntago watubwiye platform zanyu za social media amazina mukoresha ya kuri YouTube dukoresha Ben and Chance Ministry Ben and Chance Ministry kuri Instagram ni Ben and Chance nanone oya ndabyiteranyije kuri Instagram biranyuranyeho gato ntiturabihuza kuri Instagram ni House of Worship Ministry House of Worship House of Worship Ministry ni nako bimeze kuri Facebook ni House of Worship Ministry no kuri Twitter ariko izo zindi ntago tukunze kuzikoresha mukoresha cyane YouTube cyane ni YouTube na Facebook hogakeya na Instagram ndaza kubagira inama yo kuyipushinga kuko ubu ngubu niyifashe agakino kose Instagram irasunika Instagram sawa cyane tugomba rero kuyisupportinga House of Worship tukayihindura izina kitwa Ben and Chance nabyo birashoboka ikaguma ari yayindi gusigahundirwa izina abantu baze bagakora follow utu video twinshi tukajyaho abantu bakabasha gufashwa collabo zo njye nkunda kwirefera cyane muri East Africa nkunda kwirefera cyane muri Tanzania haba baramyi benshi kandi beza bari imindirimo nange zinyubaka ndi umwe mu bantu bakunda gospel buriya cyane ntago muteganya kuzihuza nabo mugakora collabo yabazamura ikaba izina muri East Africa wabivuze ko rwa bivuganye abanyamara ko jubitse twarabitekereje mu by'ukuri hari umu artiste umwe nitumuvuga wenda izina mwavuganye nawe ntabwo twavuganye nawe twavuganye n'umuntu I Nairobi atubwira ko n'umunyakenya n'ubundi atubwira ko ya dufasha icyo ashobora cyose akabona uwo mu artiste from Tanzania wa muri Kenya wa muri Kenya no kuvuga ngo hajyazamo ibintu nyine za covid nibiki tubigenza gahoro ariko uwo muntu twari twatangiye gutekereza uburyo twakorana collab hari nundi nawe yari yatangiye gutekereza nawe kuvugana nawe we baratangiye kuvugana kandi ntiyoroshye ntiyoroshye tumubonye mwaza kunyongorera njye ndisoza ikiganiro ya w'i Bugande yego w'i Bugande kabisa ameze neza cyane nawe bari batangiye kuvugana urumva rero ko ibikorwa birahari sinzi ibiganiro ndaza kumubaza ibiganiro bigeze cyangwa yabitubwira ahangaha akatubwira ibiganiro bigeze reka tubigire ibanga noneho tuzaba surprising featuring kuri niho tutari twatekereza ariko nawe dufite umuntu w'inshuti kandi umuririmbyi ukomeye muri gospel Tanzania dushatse twakunyuraho tukazamubona kugira ngo impamvu nayivuze gutyo ni uko yukoze collab muri East Africa kandi icyo nabonye bari abantu bakunda gospel zo mu Rwanda cyane mubona abahanzi baba babazi bakunda gufata ibihangano byabo nkibaza uko babimenya bikanyobera ugasanga nyine abahanzi ba gospel barazwi muri East Africa kurusha abahanzi babasekeje iyo ugiye muri Kenya wumva bari indirimbo zihimbaza iyo ugiye Tanzania wumva bazizi indirimbo za Robote indirimbo z'amatorero atandukanye ukahita uvuga iyo ndirimbo ni iwacu ndayize okay reka twe dusoreza hanjye nitwa TK tukenaho mu kanya ndashima cyane Imana yampaye aba bantu babiri kuko Imana n'uburyo itabishatse ntabwo twahura ariko Imana yabishyizemo imbaraga hamwe no kubasaba ngo baze natwe baduheshe umugisha kuri Morioux Media baratwemerera kandi batuganirije ibintu byiza by'urugo kubaka gukundana kubakira ku masengesho kubakira ku Mana ndetse n'ubufatanye bw'akazi kabo bakora n'ibihangano byabo bitandukanye aho muri link tushyireho iyihe ndirimbo muri turapininga iyihe link mushyireho Yesu arakora kandamo muri iyo link kugira ngo ubashe kuyireba unakore subscribe tukanaho mukanya.